zase Valentine ngiyewe n'ukuri mumbabarire ibi byatsi mwazanye mu bisubizo mwabikuye kuko ngiyewe akamwana burangiyewe n'uko mamanje burangiyewe ngiyewe uri madamu wanjye se byatsi mwazanye mada akira na ba shamu kongo ibi byatsi nyoka buhaye mu bindamire ngo ni severante ngo ni umuntu wabakunda akira nawe ndigwe ariko papa siko nari nzi ko byibirugiye no kunguraga kandi nzajya nambara cyangwa ku kabiswi kandi noneho ni ibiti umunsi mwiza w'abakundanye umunsi mukuru w'abakundanye Severante se ni iki kandi ni umunsi mukuru abantu bakundanye bizihiza kandi twabonye nta wundi muntu twawizizanye uretse wowe niwe dukunda muri uru rugo umunsi mwiza ari w'abakundanye singiye koko korera n'abimwite nese ubwo iyi ni kazi yabyeri muzanye ni igaro ry'urwagwa munzaniye ngo ndi gutomere ibi ni ibiki muzanye kuko mama ni ururabo rwiza ariko rw'abakundanye rw'abakundanye kandi akatarakarabo gatatse neza ngwiki umve ni impumuro yako ni ko mpumurira urakunda umva umubwire rero niba kadahumura neza ngiye kwamagana nisubwo koko mama ngiye ibi byatsuzanye ibyo kumarisha tuno turaba twese ngo tegure kuri uyu munsi ariko twaje kuba rero ngiye mama si ibi byatsi muzanye turi mu dore n'umukobwa wawe anje ibi ni bikizanye koko ibi ni iki koko tuno turaba twiza ariko wafasha ukanumva ariko mama ubwo mwarebye mubona ngiye ngebuka uko turaba kontare twiza n'ukuri ibi nibyo mwarebye mu rwanda twishimira ariko ngiye uko turaba twishimira ni twiza rero mama ngiye ibyo by'abakundanye ntabyo nzi rwose mwakira ibyatsi byanyu ngira bose mumbabarire ariko fata urwo rurabo niwe naruteguriye izo Severante zayo azunzi sinyere no kuzimenya ibyo byatsi muzanye mu bijyanye iwanyu ngo umunsi w'abakundanye umunsi w'abakundanye papa wa papa nde papa nje inkoni wamusize munurazuba none aka kanya ngo ni umunsi w'abakundanye ibyo byatsunzaniye ngiwe yaka ibyo byatsuzanye nawe wa mukobwa we mukobwa wanjye ibi byatsuzanye mu bisubizo mwabikuye za Severante ngiyewe ni ukuri mumbabarire ibi byatsi mwazanye mu bisubizo mwabikuye kuko ngiyewe akamwana burangiyewe n'uko mamanje burangiyewe ngiyewe uri madamu wanjye bura nta n'umuntu nunga kuri isi nta muntu nunda nta n'uwunanga izo Severante zanyu ngo ni umunsi w'abakundanye fere tasu avekumu nuko papa ni umunsi w'abakundanye kuko turaho twakuzaniye ntabwo watwakira iki ubwo rero mwagiye murareba ngewe yaka ukwiriye ibi byatsi ngo ubone za Severante zayo ariko uraba wirutesha agaciro kandi twakuretse ko tugukunda ko nta wundi se twaruhaye ariko banza mve n'impumuro yako kumva ko ataguhumura neza mama nje ibi byatsi mwagiye kure nta cupa ririmo nta nzoga mwazanye niba ari ibyatsi mwateguye mama nje ibyo byatsi mwaneguriye
kamze nanye mbereke yuko hano hari byatsi byinshi mbereke nanye mama papa je kutuzanira ma Naito zani ne turebe na kuma na jeku tuwe zakuru ni mosi yuko. Namba hanzi ni mukamba we na neguri vijati wano mutoa ba kunda njie. Ubarero mama hanzi, hanzi mukamba we ni vijasi kara. Je we ya kamana umwana we. Umwana wa yakuru si byatsi mwazanye akira mama sina da uba shamu kongo ibi byatsi nyoko yaguhaye mu bindanire ngo ni se Valentine ngo ni umunsi w'abakunda akira Anje niyo mana nabageneye ku munsi w'abakundanye. Hari ikindi se. Se byatsi muzanye. Namwe mujyana ibyo bintu. Ariko papa, siko nari nzi ko byibura ugiye no kungura agakanzu nzajya nambara cyangwa ako kabiswi. Kandi noneho ni ibiti. Agakanzu ko kuri se Valentine se. Ako sa mukobwa ko nakundanye na nyoko nakundanye nawe yewe niba ari bijumba ahubwo ndavuze ngo n'umusogoro turi ndavuze kandi ngenge hari ako karuri sanga ibiryo byanyu kano kanya ngiye kumucupa rimwe sanga mwahishije kano kanya Ariko papa anje uravuze ngo ugiye kutuzanira impano nahize ngo ni ikiro cy'umuceri ugiye kuzana cyangwa ikiro cy'inyama natwe ku munsi w'abakundanye duteke neza turye twishime ikiro cy'inshuti yawe umunsi w'abakunda sevante uzagira akantu ugenera umukunzi wawe kuko kaba kangana kose ariko ubwire umukunzi wawe ati akira sevante akona kugene umuntu atangiye ufite umuntu ufata ibijumbu bitogose neza ushyireho umushogoro nahebye ibintu byo kwirata ngo ibiro by'inyama ngo irenyo bya za ruti ngiye amafaranga nsigaranye ngiye kumucupa rimwe arakwakuru sange mutarahije abo ku munsi w'abakundanye turya ibijumba n'umushogoro koko ngo ku munsi w'abakundanye ariko twakuganiriye neza ndakubwira ko sange ibyo bijumba bitarashya ndakwereka ntabwo ari ibyatsi none oya ngo ushake ikiro cya ruti ushaka kurya amanyama ndaga kurya amanyama di ubukene mfite inyota iranyishe ariko mama ubona ndi umukire wo kugura ibiro bya ruti ngo nimvange ubiyongira amafaranga banagusohokanye bakujyana muri hoteli tukicira tukarya burushete tukarya tukanywa none gushaka ngo kurya ikiro cya ruti wenda bizi amafaranga urayafite ntago uyabuze so brother and brother this is family issues iri kunyura kuri five guys subscribe comment and sharing So this is Mama Angie. This is also Angie. So thank you so much to us. To wasabi gusicho, to wasabi subscribe, comment, and sharing. Thank you so much. So Severantero, umunsi w'abakundanye vraiment. Uzagerageza umushiri wawe cyangwa se inshuti yawe. Umunsi w'abakundanye Severante. Uzagira akantu ugenera umukunzi wawe. Uko kaba kangana kose ariko ubwire umukunzi wawe ati akira se Valentine akona kugene umuntu atangi cyo fite umuntu atanga icyafite nago ruba ngo ugende ugure ibipangu weko ntacyo wabahaye eh weko ntacyo wabahaye nyina bahaye byatsi banza ni